Kwizina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amina. Ngwino Roho Mutagatifu usanganye imitima y'abakwemera bagukunda. Ohereza Roho wawe byose bibe bishya n'isi zabone guhinduka. Dusabe. Mana wamenyesheje abakwemera Roho Mutagatifu, turagusaba kubwirizwa nawe gukunda ibitunganye no kunogerwa nawe iteka kubwa Yesu Kristo umwami wacu. Amina. Mbavandimwe bakunzi ba radio televizio isi n'ijuru, abadukurikiye muri Zoom cyangwa se abadukurikiye kuri YouTube, turabasuhuje amahoro y'Imana abane namwe. Uyu munsi wa kabiri turubura amaso turangamire umubyeyi Bikira Maria, tumwitegereze kandi tumurebe tumubonamo irebero ry'Imena. Nuko mubizi Kizito ahimba iriya ndirimbo, bari batangiye gushyira abantu mu byiciro by'intwari, noneho Kizito abona ko Bikira Maria ari we waba urugero rw'intwari, urugero rw'intwari akabirebero ry'Imena. Izo ntwari dushaka twifuza nta handi ubutwari twabukura atari muri Bikira Maria. Kumugira rero irebero ry'Imena ni ukumva ko tugomba kumwiga intambwe tukamwiga ingendo, tugomba kumwigana kuko yabaye n'intwari yafashije Imana gukiza isi, yemera kuba nyina wa Jambo, yemera kandi kwitangira umuryango we. Umunsi agira ati byose bibe ugushaka kw'Imana. Bikira Maria ahubwo yageze ubwo yumva ko Imana yamukoreye ibitangaza, nk'uko Elizabeth yabimubwiye ati amasekuruza yose azakwita umuhire. Amasekuruza yose aracyavuga ko Bikira Maria ari umuhire, ari irebero ry'Imena. Ibyo ni byo mihigo Kizito yaturirimbiye, kandi ntabwo amubonyemo irebero ry'Imena gusa, kuko yamwigiyeho amwigiraho byinshi cyane. Ubutwari tubona na Kizito Maria, Bikira Maria umubyeyi nyina wa Jambo, niwe wamureze, arabimuha, arabimwigisha. Ubwo rero twibuka Pasika ya mihigo Kizito w'Ikibeho, reka twumve indirimbo igisingizo igisigo cya Bikira Maria, ariko turibanda ku gace ka kabiri, ku gaka ka kabiri, aho Kizito Mihigo atubwira ati iyo simbi mbabwira ndayimurika, kandi nayo imurikira abantu. N'urumuri ni nk'itara ruduha kurusanga, ngiye impamvu twitwa imbanziriza gutebuka. Tugahuza intambwe, tugahuza intero, turirimba tuti reka tukurate rebero ry'Imena. Bavandimwe, dusingize Imana Data, dusingize Imana Mwana, dusingize Imana Roho Mutagatifu, yaduhaye Bikira Maria ngo atubere irebero ry'Imena. Turagusingiza Mana Data, ko waduhaye umubyeyi Bikira Maria katubera irebero ry'Imena, akatubera urugero mu buzima bwo kubaha Imana no kubaha bagenzi bacu, ndetse no kwiyubaha twebwe ubwacu. Mana Data, tugutuye u Rwanda n'Abanyarwanda, kugira ngo twese twitegereze Bikira Maria, tumukunde kandi tumukundishe n'abandi nk'uko Mihigo Kizito yabikoze. Uragasingizwa Nyagasani. Uragasingizwa Nyagasani. Singizwa Nyagasani Mana, kuko igihe cyose kubisi ikiremwa wari warabwiye Shitani uti nzashyira urwango hagati yawe n'umugore, umugore agakandagira
ira shitani akayimena umutwe abantu kwicana atera abantu kugira nabi cyangwa se gukorwa by'ubugizi bwa nabi n'ubugome yadutsindire mu byeri Bikira Maria nkuko Imana yaguhaye ubwo butumwa komeza ubusohoze mu gihugu cyacu singizwa nyagasani singizwa nyagasani singizwa nyagasani wowe watwiremeye ishusho yawe ukaduha kubaho kuri iyi si ubushake bwawe n'urukundo rwawe turagusingiriza umubyeyi Bikira Maria waduhayeho umubyeyi kugira ngo aturere atwereke inzira igana mu ijuru igihe avuga ngo yego kwemera kutubyarira umucunguzi Mana yaturemye turakuyeretse twebwe turi muri iki cyumba kohereze roho wawe kugira ngo uru rugendo turimo tuzarusoza amahoro nta kidutangiriye nta n'igitesheje umwanya singizwa Mana Data ndagusingiza Mana utatu butagatifu ndabasingiriza urukundo ruhebuje mwakunze ibiremwa cyane cyane kiremwa muntu ndabasingiza utatu butagatifu ko mu bubengerane bwanyu mu bumana bwanyu mwarebye mugasanga umuntu azacumura maze mugategura mbere na kare cyane ukumucungura mugategura umubyeyi Bikira Maria mukamugira ihogoza kandi koko akabumvira natwe ibiremwa byanyu mukunda byahebuje mukamuduhaho umubyeyi turabasingiza kwerwa urukundo ruhebuje urukundo twebwe bene muntu tutabasha kumva n'imitekerereze yacu n'ubwenge bwacu ariko mukohereza umubyeyi Bikira Maria namubwanyu ndetse mukaza mu buryo bunyuranye kugira ngo mubitwumvishe singizwa Mana butatu butagatifu Singizwa Mana butatu butagatifu singizwa wowe wadukunze byimazeyo ukatwoherereza umwana wawe ngo aducungure singizwa Mana nyir'ububasha wowe watwoherereje umubyeyi wawe akaza mu misozi ya Kibeho aje kugira ngo atugarure adusaba kwisubiraho ngo tuyoboke umwana we dukurikize urugero yadusigiye singizwa wowe watwoherereje Roho Mutagatifu kugira ngo atwibutse ibyo Yesu yasize avuze kugira ngo tutazabyibagirwa tukayoba singizwa waduhaye urumuri rutugende imbere kugira ngo dushishoze ikiri cyiza singizwa Mana butatu butagatifu singizwa Mana butatu butagatifu singizwa Data singizwa Mwana singizwa Roho Mutagatifu asingizwe nyagasani biremwa by'Imana mwese
musingize nyagasane mumuratite ekaryo hose singizwa data singizwa mwana singizwa roho mutagatifu singizwa nyagasani Yesu wowe wiremeye umubyeyi Bikira Maria uzi neza kazakubyara uzi neza kazakurera uzi neza kazakubera ikitegererezo akakubera irebero Bikira Maria yagutoje uburere bwiza ibyo tukubona na byose by'indangagaciro ubikesha uwo mubyeyi nkuko rukabitubwira ati yakuraga yunguka ubwenge n'igihagararo n'ingabire y'Imana imuriho Yesu Kristo wowe wemeye kwitoranyiriza umubyeyi Bikira Maria kandi ukabarana muduhaye ngo natwe tubere umubyeyi uragasingizwa nyagasani Yesu uragasingizwa nyagasani Yesu turagusengeza Yesu urukundo rusa wowe mu rukundo rwawe rutangaje wakunze muntu wemeye kumwitangira ukemera kubabara ukemera gutotezwa gusuzugurwa no kubahukwa ariko kugira ngo umuntu wiremeye wowe ubwawe yo kugwa mu biganza bya Sekibi turagusengereza urwo rukundo rw'Imana gusa urukundo ruhoraho urukundo rudapimika urukundo utasanga ahandi turagusengeza kuko buri gihe uba hafi yacu ari nayo mpamvu waduhaye umubyeyi wa Bikira Maria kugira ngo akomeze aturinde tukaba tuzi yuko ari nawe tuzatsindiramo ariwe uzadutuma dutsinda kubera yuko umutima w'umutagatifu Sekibi ntashobora kwakandagira turakwinginze rero kugira ngo abacu bose ibyacu byose natwe ubwacu duhungire kuri uwo mutima mutagatifu wa Bikira Maria umubyeyi wawe wadusuye no mu gihugu cyacu akazi kibeho kugira ngo atwibutse rwa rumuri n'ubundi Imana yaturemanye kera rwa rumuri rusakaza urukundo rwa rumuri rukunda bose rwa rumuri rureba abakene rugafasha n'ababaye bose uwo mutima umurika uwo mutima ukwirakwiza ibyiza mu bantu uwo mutima ukunda bose uwo mutima turagukeneye muri ibi bihe ukomeze mwami mwiza udusakazemo kuko n'ubundi utigeze usiba kutumurikira gusa imitima yacu yoroha imaze twakira urwo rumuri turusakaze n'ahandi hose rw'abarukenewe uragasingizwa Yesu urukundo rusa singizwa dawe Imana ihoraho kuko watwemereye kandi watugiriye ubuntu tukavukira mu rupfu rwa Kizito Mihigo niyo mpamvu twahagurutse igitaraganya dushakisha imaragahinda niyo mpamvu tuje kukwereka isimbi twabwiwe turagira ngo uze muri twebwe tuyimurikira abandi kugira ngo nabo babone urumuri maze dutange ubuhamya dushize amanga singizwe simbi yacu singizwe simbi yacu Mana roho mutagatifu ni wowe udusabira ukoresheje imivumero irenze imivugire ni wowe wabuganijwe mu mitima yacu kugira ngo dushobore gukunda Imana gukunda abandi no kwikunda ngwino twigishe
gutega amatwi utwigishe gukunda umugeni wawe Bikira Maria nyina wa Jambo utwigishe kumva Jambo ibyo atubwira natwe tubikore uragasingizwa Mana Roho Mutagatifu Mana Roho Mutagatifu turagusingiza wowe rumuri rwacu wowe imbaraga zacu wowe watwikiriye umubyeyi Bikira Mariya maze akabyara Jambo ataritse ku bisugi turagusingiza muri kano kanya kandi tuguhamagara kugira ngo uze utwigishe utumurikire kandi utuyobore utuyobore kuri urwo rumuri rwaka nk'itara utuyobore kuri iyo simbi yawe utuyobore kuri urwo rumuri kandi rumurikira abantu turakwinginze kugira ngo ufungure imitima yacu yihindure yamabuye higira imitima y'inyama kugira ngo yorohe ibashe kumva ijambo ryawe turakwinginze rero twisunze umubyeyi Bikira Mariya umugeni ukunda cyane umugeni wihitiyemo kugira ngo utuyobore kandi uzutwumvishe ijambo wifuza ko dutahana uyu munsi kandi iryo jambo rinabe ijambo ritumurikira muri iyi nzira turimo dushaka kugendana n'umubyeyi Bikira Mariya kugira ngo atubere itara kuko koko ari urumuri kandi wamuhisemo wabibonye ngwino Mana Roho Mutagatifu tuyobore Wino roho w'Imana roho mutagatifu roho utanga ubuzima roho nziza y'ubwenge Mana roho mutagatifu fungura ubwenge bwacu amarangamutima yacu imitima yacu ugere no mu misokoro no mu nkebe z'umutima kugira ngo ijambo ry'Imana koko riducengere kandi turyumve atari ukurisobanukirwa mu bumenyi gusa ahubwo ridusobanurire abo turibo imbere yawe bidusobanurire abo turibo muri ubu butumwa bw'iyi si iri jambo ritubere imbarutso yo gushaka irebero ry'Imena bitubere imbarutso yo kuvuga ibigwi by'isimbi nyina wa Jambo ibi yo kuririmba no kurata ubugiraneza dukesha uyu mubyeyi bitubere n'impamvu yo kubaha ababyeyi bose bitubere impamvu yo kurwana ishyaka aho mu gihugu cyacu tubona abadamu bahemukirwa abadamu bagirirwa nabi kiliziya yawe nyagasani yumve ko igomba kuyoborwa na Roho Mutagatifu uko twubaha umubyeyi Bikira Mariya kubahe n'ikitwa ikiremwa cyose kubahe cyane cyane abamama kuko aribo batubyaye kandi ari nabo batureze ngwino utuyobore Roho Mutagatifu turagushimiye mana mutima mweranda wewe umurikira imitima ugatanga ingufu kuba witoreye ku ntumwa zawe ngo dushobore kumenyesha ijambo ry'Imana atabwoba
wowe dukiza ubwo bwoba ukabukiza nabo watumye nubaronse ingugu kugira ngo ntibatezuke kugira ngo ababumva bababere urumuri ubwo rumuri rero ntikwigere ruzima iryo tara ntikigere rizima ryame ricanye kugira ngo rimurikire imitima imwe imwe yabazimiye turagushimiye mutima mweranda turagushimiye mutima mweranda bitegure kwakira iri jambo twateguriwe uyu munsi turi busange mu mutwe wa mbere w'ivanjiri yanditswe na Luka. Malaika aza iwabo aramubwira ati ndakuramutsa mutoni w'Imana nyagasani ari kumwe nawe. Marayika aramubwira ati wigira ubwoba Mariya kuko wagize ubutoni ku Mana dore ugiye gusama inda ukazabyara umuhungu maze ukazamwita izina rya Yesu azaba umuntu ukomeye ku Mana dore azaba umuntu ukomeye kandi bazamwita mwene nyirijuru. Nyagasani Imana azamwegurira ingoma ya se Dawudi azategeka umuryango wa Yakobo ubuziraherezo ingoma ye ntizashira. Marayika aramubwira ati Roho Mutagatifu azakumanukiraho maze ububasha bwa nyirijuru bukubundikire mu gicucu cye ndetse ugiye kuvuka azaba intungane kandi azitwa umwana w'Imana. Nuko Elizabeti yumvise indamutso ya Mariya umwana atwite yisimbiza mu nda maze Elizabeti yuzura Roho Mutagatifu arangurura ijwi ati wahebuje abagore bose umugisha n'umwana utwite arasingizwa. Mbikesha iki kugira ngo nyina w'umutegetsi wanjye angenderere? Dore mbaye ntumva indamutso yawe umwana yisimbiza nya ibyishimo mu nda yanjye. Urahirwa wowe wemeye ko ibyo watumweho na nyagasani bizaba. Aragasingizwa Kristo. Ndakuramutsa mutoni w'Imana. Mbikesha iki kugira ngo nyina w'umutegetsi wanjye angenderere? Nuko Elizabeti yumvise indamutso ya Mariya umwana atwite yisimbiza mu nda maze Elizabeti yuzura Roho Mutagatifu. Yesu ugiye kuvuka azaba intungane kandi azitwa umwana w'Imana. Kandi bazamwita mwene nyirijuru. Wigira ubwoba Mariya kuko wagize ubutoni ku Mana. Roho Mutagatifu azakumanukiraho mbikesha iki kugira ngo nyina w'umutegetsi wanjye angenderere?
nyagasani imana azamwegurira ingoma ya se azategeka umuryango ubuziraherezo ingoma ye nizashira urahirwa wemeye ko ibyo watumwe na nyagasani bizaba azaba umuntu ukomeye kandi bazamwita mwene nyirijuru mwahebuje abagore bose umugisha mbikesha iki kugira ngo nyina w'umutegetsi wanjye angenderere wahebuje abagore bose umugisha nyagasani imana azamwegurira ingoma ya se Dawudi dore mbaye nyumva indamutso yawe umwana yisimbagizanya ibyishimo urahirwa wowe wemeye ko ibyo watumweho na nyagasani bizaba urahirwa nyagasani ari kumwe nawe iri jambo twumvise amagambo menshi akaba ari kwirangira mu mutima no mu bwenge bwacu niridufashe kwiyegurira nyina wa jambo irebero ry'abamihigo Kizito tumubwira tuti mawe mubyeyi turakwiyeguriye kandi nibyo dutunze byose nibyawe mubyeyi mwiza komeza uherekeze abamihigo Kizito muri uru rugendo abakunda Kizito bose twibuka pasika ye iyo pasika itwibutse ko Kizito atapfuye ahubwo yahindutse ukundi kubutumwa bwa mihigo tugomba kubukomeza kandi tukabugira ubwacu natwe tukakuririmba mubyeyi tukuratira abatakuzi n'abatarakumenya cyangwa se badashaka kukumenya mubyeyi mwiza ngwino urere abana waragijwe ngwino ubungabunge iyi si nk'uko atubwira iti ndabakunda natwe twigishe kugukunda mawe turagukunda kandi turifuza ko abantu bose bakumenya bakagukunda bakakubaha ntibasingize abagore bari muri bibiliya gusa ngo bibagirwe umugore usumba wahebuje abagore bose umugisha koko wahebuje abagore bose umugisha mawe wahebuje abagore bose umugisha mawe wahebuje bose gutona kumuremyi kwese twavukanye icyaha wowe ntiwakigeze mawe toje none kumushe mubyeyi
Emuko na wema kwa nyirwe utona kumuremyi Bikira Mariya we zuba rirasirise ngwino utunge mirasire yawe nanone ikibeho mu gihugu cyacu no mu karere kugira ngo uhindure imitima ya benshi bakunda Imana basenge bafite umutima uyikunda koko nta buryarya burimo nkuko n'ubundi ubidusaba dusengane umutima wo kugira ngo duhinduke nkuko n'ubundi ubidusaba urumuri watumurikiye watuzaniye n'ubu kandi ukomeje kutuzanira rucengere imitima ya benshi kugira ngo duhinduke nk'uko n'ubundi Yesu yabidusabye ubwo yaturagaga urukundo ngo tumwe nk'uko nawe ari umwe n'Imana Data mubyeyi rero tuzi neza ko n'ubundi ntawe wagiye uhari gusa urwo rumuri turifuza ko twaducengera kuko bigaragara ko ntarwo maze twabera abana nk'uko n'ubundi Yesu yaturaze kuba abana bawe ariko tukaba abana baguhesha icyubahiro tukaba abana bakunda Imana kandi bayisingiza uko bikwiye tukaba abana bumvira kandi bakunda Imana kandi bayikorera nk'uko ibyifuza turagushimiye mubyeyi mwiza ko kubona waraje ukandagira ku butaka bwacu ukavugisha abana bacu mu Kinyarwanda ni ibintu by'amahirwe ariko ayo mahirwe dukunze kuyitesha kandi ntabwo bigaragara abantu bose bayagira twibuke rero ko kuba waraje ari nk'impano ikomeye ibijuru ryari riduhaye maze duhindukire ahubwo tugusanganire tuguhobere kugira ngo twese duhungire kuri wa mutima wawe utagira inenge maze se kibi atubure urakoze mubyeyi kuba utwumvise urakoze mubyeyi utwumvise mubyeyi mwiza Bikira Mariya mubyeyi w'Imana tukweretse imfubyi zose zo ku isi cyane cyane imfubyi z'abanyarwanda ubamurikire mubyeyi ugira impuhwe mubyeyi ugira ubuntu bumve ko nabo bafite umubyeyi bagarure ubuyanja babone ko urumuri rwo hejuru urumuri rwaremye byose ari rwo rurimo kubazahura maze Yesu Kristo wabyaye nawe ababera urugero abafata akaboko kugira ngo mube nk'abazuye ubuzima bunyanyagiye hirya bwiyita imfubyi abumve ko nta bupfubyi bushobora kuba ku muntu wize ukwizera we Bikira Mariya ngwino dukomeze Bikira Mariya. Bikira Mariya mubyeyi wababaye cyane tukweretse ababyeyi babura abana babo ari ababurirwa irengero ntibamenye ko banapfuye byibura ngo babashyingure turagusabye mubyeyi ubakomeze nk'uko nawe wihanganye ugakomera ureba umwana wawe abambwa ku musaraba ukagira umutima ubabarira ukatubwira uti urupfu rw'umwana wanjye ntiruzabapfira ubusa turagushimira kutahwemye kuturengera
udukurikiraho tugiye hose kugira ngo tutazimira ukaza no kudusura ikibeho ukatwigisha ukatwibutsa ko tugomba guhindukira tukagenda mu rumuri nk'uko Yesu yabitubereyemo yabiduhayemo urugero shimirwa mubyeyi rebero ry'inema shimirwa mubyeyi rebero ry'imena yeye wacu Bikira Maria ukomeje kugushimira urukundo rwawe ukomeza kutwereka kuko nta ukwiringira ngo ababare muri ubu buzima rebero ryiza n'agakanya ngukize mu maboko imfungwa zose ziri mu gihugu cyawe watuwe n'umwami wacu Rudahigwa kugira ngo uzirebe izirengana zitarengana ubagenderere bose bashyira amezero yose muri wowe kandi guhushya amaboko abantu bose baguhakana bakikwemera bagusuzugura uwo mubyeyi wa twese nabo kandi urabakunda mubyeyi biyerekeye maze bakugarukire bamenye ko uri irebero ryacu turagushimira mubyeyi turagushimira mubyeyi Bikira Maria waje ikibeho kudusura ese tubikesha iki gusurwa n'umubyeyi w'Imana gusurwa n'umubyeyi Imana yihitiyemo na mbere hose ese tubikesha iki mubyeyi mwiza turagushimira iyo neza yawe turagushimira urwo rukundo rwawe turagushimira ko wemera kandi wemeye kutwita abana bawe nubwo twebwe tukwihunze igihe cyose muri kano kanya turasaba imbabazi ku kutumva kwacu turasabira imbabazi kuba kuvuga nabi turasaba imbabazi mu mwanya kw'abagusebya n'abasebya umwana wawe Yesu Kristo rukundo rusa turagushima ukwihangana kwawe turagushima ko agahinda ufite katakubuza kugaruka kongera kutureba agahinda ko kubona ko tutumva agahinda ko kubona ko tubwirwa ko twugarijwe na Sekibi ariko twebwe ntitukumve ese tubikesha iki mubyeyi mwiza kubona ugaruka ukarira imbere y'abana bawe ariko nyamara bamwe tukica amatwi uyu munsi mubyeyi mwiza turashaka kumva turashaka kuza turashaka kureba turashaka kumurikirwa nawe turashaka kubona itara ryawe turashaka ngo duhumure turashaka ngo tuboneshereze tuboneshereze mubyeyi mwiza boneshereze mubyeyi mwiza kundwa Maria kundwa Ijuru n'isi birakurore Piririmba umwari Mana yimitse Kundwa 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 Maria Kundwa
iki kundwa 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 Maria kundwa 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 Maria Zajya mbwira abantu wese ukumbaza n'uwabyaye Imana nta kintu basa kundwa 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 Maria kundwa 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 Maria mawe mwiza turagusabye ngo twese abamigo Kizito udutwikirize igishura cyawe uturinde imyambi ya Sekibi n'imitego y'umwanzi umwana wawe ukunda cyane imigo Kizito umwiyegereze maze umusohoze kwa jambo umusohoze ku Mana ubutatu butagatifu nawe nagerayo asabira u Rwanda kugira amahoro asabira u Rwanda ubumwe n'ubwiyunge asabira u Rwanda kuba u Rwanda rwiyunze muri Kristo nk'uko atahwemaga kubivuga mubyeyi mwiza turakwinginze ngo wakire umwana wawe Mihigo Kizito umusohoze kwa jambo umusohoze ku Mana Data no kuri Roho Mutagatifu maze arangamire uruhanga rw'Imana nzima aririmbe muri rya jwi rye ryiza cyane aririmbira Imana kandi atakambira Abanyarwanda maze na Kiliziya yemere ko mu buzima bwa Kizito Mihigo harimo impumuro y'ubutagatifu yemere gutangiza urwo rugendo rugana ku butagatifu turabigushimiye mawe tuzi neza ko abagukunda abakwiringiye ntujya wemera ko twikorera amaboko niyo mpamvu twizeye ko ibyo twasabye Yesu tubikunyujijeho Yesu yabyakiriye kandi yabihaye umugisha shimirwa mubyeyi mwiza kwinjire muri amasengesho yo gusaba ko Kiliziya y'Imana itangiza urugendo rwemeza impumuro y'ubutagatifu mu buzima bwa Mihigo Kizito w'ikibeho Mana Data nyirubuntu budashira ukaba umugenga w'ibihe n'amateka wakunze isi cyane bigera naho uyicunguza umwana wawe maze mu bantu utonesha bamwe ngo bakubere abahamya turagushimira tugusingiriza impano wahaye Rwanda n'isi yose muri Kizito Mihigo wavukiye ku butaka butagatifu bwa Kibeho mu mwaka Bikira Mariya nyina wa Jambo yigaragarije Abanyarwanda wamuhunze impano zitagira ingano umutaka igikundiro n'uburanga umutanagisha ijwi rivumera rikarembuza imitima rimwe rikwiye umuhanzi n'umuhanuzi w'ibihe byose yabanye natwe dusangira ibyiza kimwe n'amagorwa ariko umutima we awurinda umugera w'urwango n'ubwikunde arenga amacakubiri atsindira ndakoko akubera umuhamya ukwiyaho rukomeye yahamije ibyizakiza u Rwanda ari ukurinda kw'abana barwo bakemera ko bose ari bamwe ndetse ko n'abatabarutse bose bakwiye kwibukwa no gusabirwa tukava dutyo mu cyunamo kitubundikiye nk'igicuku cy'urupfu tukemera ko uwazutse yakiriye abacu kuko hakurya y'imva ari ubugingo
None rero mana yacu mana idukunda ikumva amaganya yacu turagutakambiye twiziritse kugishura cya nyina wa jambo ngo roho wawe agaragare mu kirere cy'u Rwanda nk'inuma y'amahoro tuvugirwe na mihigo Kizito hagaragare ibitangaza bihoza imitima y'abamukunda bityo utugaragarize ko wamwakiriye iwawe mu bahire Nanjye rero umwana wawe w'umunyabyaha ariko wicujije ukamye imbere yawe ngusaba ngo wuzuze icyifuzo cyanjye ugirire Kizito mihigo wakunyuze ngirirwe ubuntu mu byo ngusaba dawe mani horaho kuri uyu munsi wa kabiri wa noveni yacu turagutakambira twiziritse kugishura cyanye na wajambo umubyeyi urira ngo duhozwe tuje imbere yawe n'umutima umenetse kandi wicishije bugufi cyane turasabira igihugu cyacu cy'u Rwanda n'abanyarwanda kugira urukundo nyarwo rurangwa n'ubwiyunge bw'abana bawe b'abanyarwanda turagusaba ubumwe nyabwo bw'abanyarwanda ubumwe burangwa no gusaba imbabazi no kuzitanga bityo tukagera ikirenge mu cy'umuvandimwe wacu Kizito mihigo w'ikibeho utarahwemye kubyigisha no kwifuza kubitoza abanyarwanda bose ndetse n'isi yose mu bihangano bye by'indirimbo duhe kwakira urwo rumuri wifuza kuduha murikira imitima yacu ikunogerwe bityo tuzashobore natwe ubwacu kumurikira akarere kose k'ibiyaga bigari Afurika yose ndetse n'isi yose ibonereho amahoro utanga maze ugushaka kwawe gukorwe munsi nk'uko gukorwa mu ijuru mubyeyi bikira mara wadusuye komeza utumurikire kandi duhanurire natwe twitabye karame bitume ndushaho kukubera umusemburo w'amahoro n'ubwiyunge muri iyi si tube benshi tugushimira bityo na kiliziya yawe ivugururwe nawe rero Kizito mihigo mwana wacu wabaye umuhamya w'ubumwe n'ubwiyunge mu bantu tuvuganire ijabiro kwa jambo aho wadutanze imihigo yawe tuyigire iyacu tuyigireho ubutwari tukwigireho ubutwari dutsinde ubwoba natwe twitabire guhamya Yesu aho rukomeye kuko amaherezo yacu ari ukubana nawe bumurinzi mwiza w'akarere k'ibiyaga bigari utoza Afurika yacu kuririmba amahoro n'ubumwe isi yose ivome iwacu icyo yari yarabuze mu bantu bityo Imana yacu irushaho guhabwa ikuzo n'icyubahiro ubu n'iteka ryose amina amina dawe uri mu ijuru izina ryawe ryubahwe ingoma yawe yongere hose icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru ifunguro utubabarire ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabarira abaducumuye muduterane mu bitwoshya ahubwo dukize icyago ndakuramutsa Mariya wuje nemuhorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasingizwa Mariya mutagatifu mubyeyi w'Imana mubyeyi w'Imana uradusabira twe abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina ndakuramutsa Mariya wuje nemuhorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasingizwa Mariya mutagatifu mubyeyi w'Imana uradusabira twe abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina ndakuramutsa Mariya wuje nemuhorana n'Imana
wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasingizwa. Maria mutagatifu mubyeyi w'Imana uradusabiza abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amen. Kubahwe Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Nkuko bisanzwe iteka. Nibahwe iteka ryose. Amen. Nyagasani Yezu nabane namwe. Imana ishobora byose mu rukundo rwayo rutagira urugero niduhundagaze nk'umugisha twebwe twese abambihigo Kizito ndetse n'abadukurikiye hirya no hino muri iyi si bakurikiye radio na televiziyo isi n'ijuru ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Kwibukiranye ko ejo twazirikanye ko Bikira Mariya ari imaragahinda abamufite ntibashobora kwicwa n'agahinda. Nta ufite umubyeyi ugira agahinda, nta n'umwe kwicwa n'agahinda kandi akunda Bikira Mariya. Natwe natumara agahinda kuko natubere imaragahinda. Uyu munsi twazirikanye tubukuye ku mutima hamwe n'inshuti yacu Mihigo Kizito muri iki gisigo yahimbiye Bikira Mariya, ko Bikira Mariya ari irebero ry'Imena, irebero ry'intwari. Ibibazo rero dusorejeho buri wese yakibaza ati ngira nange mbyibaze tubyibazeho kandi bidufashe kuzirikana ejo. Ese umutoni w'Imana Bikira Mariya nange ambereye irebero? Mureberaho mu byo ngiye gukora, mureberaho iyo ngiye gusura abantu nk'uko yasuye Elizabeti, mureberaho iyo ngiye gusenga nk'uko nawe asenga, mureberaho iyo ngiye kwakira baje kunsura nk'uko nawe yakiriye ba bami baje kumusura, mureberaho nk'uko yakiriye marayika, mureberaho mu buzima bwa buri munsi. Ese ndamwamamaza Mihigo Kizito ati iyo simbi mbabwira ndayimurika ndayereka abantu bose. Ntabwo ari umubyeyi ukwiye guhishwa, ni umubyeyi ukwiye kwerekwa abantu bose. Tugenda tumubwira nabo tuzi ko batamuzi cyangwa se bataramumenya. Ese muratira abatamuzi n'abadashaka ahubwo kumumenya? Umubyeyi adutoze uburyo twamwigiraho kuba intumwa nziza z'Imana. Mwakoze kubakurikiye iri sengesho, tuzarikomeza iminsi 9 yose kandi turacyabatumira abashaka gukomeza kwiyongera kugira ngo dufatanye muri uru rugendo dusabira u Rwanda n'abanyarwanda, dusabira isi kandi natwe twisabira umubyeyi Bikira Mariya adutoze kumubera abana no kumubera imfura. Murakabaho, murakarama, umubyeyi mwese abatwikirize igishura cye. Murakoze. Murakoze, murare neza na hejo. Namwe namwe mani barinde. Mare mu gishura cy'umubyeyi. Amen, amen. Murakoze cyane. Amen, amen. Na hejo.